Ngere hafi, ngere gusenga. Kimwe mu bintu bigaragaza umutware, muzarebe perezida iyo atambutse, feu rouge ntizijya zimuhagarika. Narabibabwiye ubwashize, ndabyibuka ku kagero kamwe naragatanze. Iyo Imana ije, narababwiye ngo inyura no muri sens unique. Birasobanuye ngo sens unique, abize code de la route, biravuga ngo hanyurwa mu cyerekezo kimwe. Umuntu ubaho ari mu nzira imwe gusa, muyomba atavuze ntibucya, data wacu atavuze ntibucya. Iyo Imana ije iviyora sens unique. Abazi kuzabaho kubera bo babona ubayeho badahari, ugakomera batavuze, ubyara batavuze. Hareruya! Imana ikora itabagishije inama, ntawe isaba recommandation y'inzira. Ni umwami, ni umutware. Ayiwe, Imana ishimwe! Mujye muvuga ngo ubwami bwawe buze, ubwami bw'Imana buze. Imana ishimwe! Ngere ku ntego y'aho nashakaga gusengesha Umwuka Wera. Umwuka ni ubuzima bw'Imana, umwuka ni imibereho y'Imana, Imana ni umwuka. Imana ishimwe! Impamvu rimwe na rimwe dusenga tukagera ku rugero ducogora, ni uko dusenga turebesha amaso y'umubiri, kandi umubiri ugira abanzi benshi. Umubiri ufite abawuvuze, ufite abawuroze, ufite abawutega, ufite abawuvuma. Umubiri ufite benshi. Ariko kandi no kuzamuka, bize physique murabizi, nta force pesanteur umubiri ugira. Ntuzamuka ngo ugere hejuru. Ugiye kuwizeza ntibikunda. Urebeye muri miroir y'igihe cya none aha turimo cya COVID, ntushobora kubona ibyiringiro hirya y'ibyo utarebeye mu mwuka. Umva uburyo umuririmbyi yavuze, yaravuze ngo ndebesha ukwizera ibiri mu ijuru. Avuga amagambo nkunda, aravuga ngo tuzatuma uruhu. Yewe data we, umuntu wasengesheje Umwuka Wera afashwa n'iki? Umwuka, kuko ari Imana, ari muri stock y'ububiko bw'amasezerano y'abanyabugingo. None biroroshye ko umwuka kuremamo ibyiringiro ashingiye ku mirimo Imana izakora, kuko umwuka ni Imana. Iyo wumva ijambo rikubwira ngo komera, jya ukomera, kuko uba ukomejwe n'ukomeza abandi, uba ukomejwe n'Imana ikomeye. Rero iyo usengesheje Umwuka Wera, bwa mbere uba umutunzi ku makuru, ubu muherwe ku makuru. Kandi ikintu gihenze mu isi kuruta ikindi ni igihe, icya kabiri ni amakuru. Mwuka Wera araza akakubwira ngo bazaba bateranye, ariko mu nama zabo Uwiteka ntazaba arimo. Ndagira ngo mbamenyeshe ko inama zabayeho Imana idahari izanazirogoya nawe utagiyeyo. Imana ishimwe! Umwuka Wera azana amakuru, akakubwira ngo humura. Kandi umwuka niwe utanga inkuru y'ihumure, araguhumuriza. Yageze ku mukobwa witwa Mandina, nyina wa Kuro, amubwira, avuga ibya Kuro mbere y'imyaka 110 ngo Kuro avuke. Aravuga ngo nzakujya imbere. Umva amakuru y'umwuka: akuremera aho azanyura wowe utarabaho ngo uhanyure, akuremera inzira mbere y'uko uza uvuka ziteguwe. Aravuga ngo nzakujya imbere. Kabiri, ahataringaniye nzaharinganiza. Reka nkubwire, niyashaka habe hahagaze abareshya bate, Imana ijya iringaniza inzira z'abantu basenze. Amasengesho ya Daniyeli yatumye yinjira mu rwoba, nuko amasengesho bituma Daniyeli gupfa binanirana, intare zinanirwa kumurya kubera amasengesho.